ushobora kuzahoma nudahagarika ibi bintu bikurikira. Kana subscribe ubundi ubane natwe. Mu by'ukuri hari ubwo ushobora kuzisanga wabaye impumyi burundu mu gihe udahagaritse ibi bintu tugiye kubwira muri iyi nkuru. Akenshi hari ibyo umuntu akora buhumyi akabikora atitaye ku ngaruka zabyo cyangwa se uko ari bibi. Ni byiza ko buri wese yitondera ibyo akora kubw'ingaruka z'ahazaza. Muri ibyo harimo ibyo umuntu akora bamuhagarikiye cyangwa se bamubuza kubikora ariko we akabyanga bikaba imfabusa kuko aba atumva neza impamvu yabyo. Kunywa itabi nicyo cya mbere. Umuco wo kunywa itabi ni umuco mubi cyane ndetse uri ku gasongero ku bishobora gutuma amaso yawe ahuma. Iyo umuntu ari kunywa itabi hasohoka chemicals zituruka mu kanwa zigahura n'amaso yawe bikaba byayangiza cyane kandi bikomeye. Ntabwo ari byiza kunywa itabi cyangwa se kwibanda cyane kuba hafi y'ahantu hari itabi kuko nabyo bigira ingaruka zikomeye cyane ku maso yawe. Icya kabiri, imirasire y'izuba. Kujya ku izuba cyane bituma habaho kwangirika k'uruhu kuwarigiyeho bikaba byamuviramo indwara zitandukanye. Iyi mirasire yangiza amaso iyo wabigize akamenyero cyane bikaba byatuma atareba neza. Iyi mirasire y'izuba kandi igabanya ubushobozi amaso yari afite bwo kureba. Icya gatatu, gucura. Ahari ushobora kuba utekereza ko bidashoboka ariko ubugumba buri mu bituma amaso yawe ahuma. Ubushakashatsi bwakozwe n'abahanga batandukanye ndetse n'abaganga bwagaragaje ko umudamu wagiye mu gihe cyo gucura cyangwa se kutongera kubyara abyikururiye bikaba imburagihe ashobora gukuramo uburwayi bw'amaso, ashobora no guhuma cyane ku buryo bwa burundu. Cya kane, kwambara amarineti ataragenewe amaso. Abantu benshi cyangwa se hafi ya bose usanga bakunda kwambara amarineti nk'umurimbo bagamije kugaragara neza muri rubanda cyangwa se aho batambuka. Bagura amarineti asanzwe bakajya bambara. Ibi iyo bikozwe cyane biba ikibazo, bishobora kuba byagutera ikibazo cy'amaso. Kora subscribe, share ndetse na comment ubundi ukomeze ubane natwe. Iyi ni Tele Montagne Rwanda, turabakunda cyane kandi turabemera.